ndagusuje uri muranyumva muri aka kanya ni iby'agaciro kukugira hano kuri Rwanda Cinema. uyu munsi ndaje nguhesho tuganire kuri iki cyamamare uri murareba mu ifoto. Uyu mukobwa wamenyekanye muri filimi zo muri Philippines nka filimi yitwa Wildflower, The Killer Bride. Ese ubundi uyu mukobwa yitwa ndamazina ye nyakuri? Ese ubundi uyu mukobwa amakuru agezweho kuri we nayahe? Niyo mpamvu negereye mikoro kugira ngo ugezeho byinshi bitandukanye kuri uyu mukobwa w'icyamamare mwakunze muri The Killer Bride ndetse na Wildflower. Yes guys, niyo mpamvu navutse nukugira ngo njye negera mikoro ngugezeho amakuru y'abastari batandukanye. Uyu mukobwa rero bamwita amazina ya nyakuri Maja Salvador cyangwa se Maja Salvador cyangwa se Lily Cruz nk'uko yakinnye yitwa muri Wildflower. Uyu mukobwa ni icyamamare muri filimi zo muri Philippines. Ngira ngo abareba seri baramuzi. Iyi ngiyi ntago ari inkuru kuri bo, ahubwo ni ibintu bisanzwe. Ni umusitari ukomeye cyane, abantu benshi rero baramuzi cyane abareba seri zo muri Philippines nk'uko nari mbivuze haruguru. Gusa byinshi kuri uyu mukinnyi uyu munsi ndaje tumene hasi, ndaje turambura ibitambaro hasi, ubundi dukomeze turyesho. Yes, Maja Salvador cyangwa se Maja Salvador cyangwa se Lily Cruz nk'uko yakinnye yitwa muri Wildflower. Uyu mukobwa yatangaje yuko yamaze kwambikwa impeta n'umukunzi we. Maja Salvador cyangwa se Maja Salvador cyangwa se Lily Cruz uko wabishaka wamwita uko ushatse. Uyu mukobwa burya nubwo tubona ari umukinnyi wa filimi mwiza ufite impano y'akataraboneka, burya afite n'izindi mpano abantu benshi tutazi. Buriya Maja Salvador cyangwa se Lily Cruz ni umuririmbyi mwiza, ni umuririmbyi abantu bo muri Philippines bakunda, yewe ngo buriya no kubyina ni umuntu mubi cyane. Muri kumva ko rero ari umukobwa ufite impano nyinshi tumenya aka kanya tutari tuzi. Nabikubwiye wowe kwanze subscribe hano kuri channel yacu ya Rwanda Cinema, nta kintu uzatuburana. Amakuru yose nzajya nyakugezaho 5/5. Yes, ikigezweho rero kuri uyu mukobwa Maja Salvador cyangwa se Maja Salvador uko washaka ivuga uko. Yewe abantu benshi bamutaziye Lily Cruz kubera muri Wildflower. Uyu mukobwa ku rubuga rwe rwa Instagram yatangaje isi yose ko ubuzima bwe bwabaye bushya, ubuzima bwe buri mu byishimo. Yatangaje ko yamaze kwambikwa impeta n'umusore akunda, yewe ahita ashyira hanze amafoto yishimanye n'umukunzi we, ndetse umukunzi we amwambika impeta bose babireba. Uyu mukunzi we rero bamwita Ramon Nunez. Maja Salvador yishimye cyane ndetse ahitamo kubitangariza isi yose. Uyu musore rero witwa Ramon Nunez arazwi cyane bitewe n'umukunzi we Maja Salvador cyangwa se Lily Cruz. Ramon Nunez rero uyu musore utagira ngo nawe aroroshye, ni umukire, ni umucuruzi ukomeye muri Philippines, akaba afite icyitwa amafaranga. Kuri we ikintu bita ifaranga ni ubwatsi, nawe ni umukire, ni abakire kazi bahuye. Maja Salvador yamenyekanye muri Wildflower, filimi yagaragayemo akina yitwa Lily Cruz.
filime yagaragayemo yihorera ku muryango wishe umuryango we, aza kugaruka yitwa Ivy Agwas. Ngira ngo abayirebye barayizi ndetse basobanukiwe aya mazina yombi. Yakinnye muri Wildflower, akina muri The Club Light, akina no mu zindi filimi nyinshi nabasha kurondora ahangaha, ariko izo yamenyekanyemo cyane ni izi ngizi nkubwiye haruguru, arizo Wildflower ndetse na The Club Light. Maja Salvador cyangwa se Lily Cruz, ikigezweho kuri we ni icyo ngicyo, yamaze kwambikwa impeta n'umukunzi we witwa Rambo Nunez. Rero tayari nyine yamaze kumwambika impeta. Maja Salvador cyangwa se Maha Salvador cyangwa se Lily Cruz, ubwo nyine abakunzi be nizere ko munejejwe no kumva iyi nkuru. Ese ubundi uyu mukobwa yabazi abafana tumukunda hano mu Rwanda? Nimba nawe ukunda uyu mukobwa, ukunda uyu mukinnyi wa filime, my friend, muri comment nyine sigamo akamenyetso tumenye abafana tumwemera hano mu Rwanda. Ngushimira kandi wowe ukomeza kubana natwe hano kuri Rwanda Cinema, by'umwihariko muri iki kiganiro twise amakuru n'amateka. Nyibutsa gukora subscribe nimba utarabikora, kugira ngo ibintu bikomeze bigende neza ndetse njye nshyiraho amakuru ahita kugereraho ku gihe. Thank you so much wowe twabanye, ni wa muhungu wanyu nk'ibisanzwe, niyo mugabo Celeste. Ciao, Imana ikurinde.